Hello beautiful people, welcome to my YouTube channel. Uyu munsi tugiye kuganira ku bwiza cyangwa se ubuzima bwiza bw'impyiko zawe. Impyiko ni urugingo rw'ingenzi mu buzima bwawe, rugufasha kuyungurura amaraso rugasohora imyanda, rugufasha gushyira ku murongo blood pressure cyangwa se umuvuduko w'amaraso, rugufasha gushyira ku murongo pH y'amaraso, rugufasha ibintu bitandukanye gushyira ku murongo amazi yo mu mubiri. Ibi byose ni ingenzi. Ni ngombwa rero ko twita ku mpyiko zacu. Hari ibintu rero 10 bishobora gukora bikangiza impyiko zawe. Ikintu cya mbere ukwiye kwirinda ni kurya umunyu mwinshi. Umunyu mwinshi wongera umuvuduko w'amaraso. Iyo umuvuduko w'amaraso uzamutse, kuko nk'uko nabivuze impyiko zishinzwe kuyungurura amaraso, bituma impyiko zikora cyane bikazangiza. Ni ngombwa rero ko twita ku ngano y'umunyu turya, ugakoresha igihe watetse, ukaba wakoresha ibirungo bitandukanye bigufasha kuryoherwa, ariko bitabaye ngombwa gushyiramo umunyu mwinshi. Ikintu cya kabiri dukwiye kwirinda ni ukutanywa amazi ahagije. Amazi afasha impyiko gukora neza, afasha impyiko mu mikorere yazo. Igihe rero utanyoye amazi ahagije, bizagutera icyo bita kidney stones, kubera ko imyanda cyangwa se amaside atandukanye impyiko zikwiye gusohora yakomeye atabashije gusohoka mu buryo bworoshye, kubera ko mu mubiri wawe nta mazi ahagije arimo. Ikindi bizazinaniza. Ni byiza rero ko unywa amazi ahagije. Ahagije nangana iki? Narabivuze muri video y'ubushize, uburyo ukwiye kunywa amazi, igihe cyiza cyo kuyanywa n'uburyo ukwiye kuyanywamo, ariko nibura hagati ya litiro ebyiri na litiro ebyiri n'igice ku muntu mukuru ziba zihagije ku munsi. Ikintu cya gatatu dukwiye kwitaho ni ukwirinda gukoresha painkillers cyangwa se imiti igabanya ububabare. Hari igihe muganga ayikwandikira, ariko nanone kubera ko ububabare bukomeje kuza, kuko muganga azakubwira tumara iminsi itatu unywe iyi miti urekeraho, ariko wowe kuko wumva yenda ukibabara ugakomeza ukayinywa. Iyi miti kimwe mu bintu yangiza impyiko zawe, ariko sizo gusa, n'umwijima urahangirikira. Niyo mpamvu tugomba kwirinda kuzinywa tutazandikiwe na muganga, kandi igihe cyose wumva ushoboye kwihangana ukazireka kugira ngo urengere impyiko zawe. Kuko tubizi impyiko zangiritse ni ikibazo gikomeye, kuko bisaba ko bazivura, zakwangirika zose bigasaba ko baguha izindi. Ni byiza rero gukurikiza inama za muganga. Ikintu cya kane cyangiza impyiko zawe ni isukari nyinshi, high sugar intake. Imirire irimo cyangwa iyo uriye ibintu birimo isukari nyinshi ushobora gutera diyabete, ushobora gutera obesite. Ibi byose byongera ibyago byo kurwara indwara z'impyiko. Ibi ni uko isukari iri kugenda mu maraso yangiza amaserire cyangwa se uturemangingo tw'impyiko zawe, zikaba zitabasha gukora neza. Ni ngombwa rero ko tugabanya isukari dukoresha, ndetse tukanipimisha tukivuza, kugira ngo niba uri umudiyabetiki cyangwa uri prediyabetiki, baguhe imiti itangire gushyira ku murongo isukari yo mu maraso yawe. Ikindi tukarya indyo yuzuye ifite ibintu byose umubiri wawe ukeneye, kugira ngo umubiri ubashe gukontorora ya sukari. Ko karemano umubiri wawe ufite uburyo bwo gukontorora isukari. Iyo rero imirire yawe itari ku murongo, bigora umubiri wawe. Ikintu cya gatanu ni ukwirinda kunywa itabi. Itabi ryangiza imiyoboro y'amaraso, ibingibi bikaba byajya kwangiza za mpyiko zawe. Ni byiza rero kureka itabi. Nk'uko tubizi ritera indwara zitandukanye, harimo no kwangiza ibihaha, ariko nanone n'impyiko zawe zizangirikiramo. Ikintu cya gatandatu ukwiye kwirinda ni kunywa inzoga nyinshi. Inzoga zangiza umubiri muri rusange, zituma umubiri utakaza amazi menshi. Narabivuze muri video y'ubushize y'uburyo umuntu akwiye kunywa inzoga n'ibyo akwiye gukurikiza kugira ngo yirinde ingaruka zazo mubiri. Ibi rero byangiza n'imikorere y'impyiko zawe, ukaba warwara indwara zitandukanye z'impyiko. Ni byiza rero ko niba unywa inzoga uzinywa ku rugero, cyangwa se ukanazireka niba bishoboka. Ikintu cya karindwi ukwiye kumenya gishobora kwangiza impyiko zawe, tita ku muvuduko w'amaraso uri hejuru. Niba ufite high blood pressure, ntuyiteho, ntunywe imiti uko bikwiye cyangwa ngo uyivuze. Ibi ngibi birangiza impyiko zawe. Iyo bibaye igihe kinini zirangirika pe. Ni ngombwa rero ko niba ufite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso ubyitaho, kandi ukarya n'indyo yuzuye idafite umunyu mwinshi. Ikindi ukagabanya no kurya ibiryo bikorewe mu nganda. Ikintu cya munani cyangiza impyiko zawe ni ukudakora siporo. Siporo ni ingenzi, kuko siporo ikurinda obesite, ikurinda umuvuduko w'amaraso, ikurinda diyabete. Ibi byose ni factor za mbere zitera indwara z'impyiko. Nuwirinda kurwara diyabete na high blood pressure, uzaba ugabanyije ibyago byo kurwara indwara z'impyiko. Ni byiza rero ko dukora siporo, waba ubyibushye, waba unanutse. Ibi
ngibi ni ngombwa kuri buri muntu wese gukora sport yaba iminota 5 yaba 10 nta sport ntoya ibaho. Habit ya 9 yangiza impyiko zawe ni ukutita kuri urinary tract infections igihe wayirwaye. Igihe ugize ama infection urinaire ntiwite kuyivuza. Kimwe mu bintu bishobora kugutera infection ni ukugenera kujya kwihagarika ntugeyo. Ibi ngibi rwose si nkubeshye, nubikora igihe kinini uzarwara infection urinaire. Izi rero nazo iyo utazivuje neza ziza kwangiza impyiko zawe, ukanamenya n'izihe sinye z'izo infection ukegera abaganga. Ikintu cya 10 mu bintu byangiza impyiko zawe ni kurya ibintu bikoreye mu nganda byinshi. Ibi ngibi rwose ni bibi kuko bifite additives and preservatives. Hari amabara bongeramo, hari ibituma ibi bintu bizamara igihe kinini, hari umunyu mwinshi bashyiramo, hari isukari nyinshi bashyiramo. Ibi byose biza gushyira akazi ku mpyiko zawe zigakora cyane kugira ngo zere imine cyangwa zikure ya myanda, kuko ari ibintu bidakwiye gutinda mu mubiri wawe. Ibi rero bishobora kwangiza impyiko zawe. Ngibyo ibintu 10 cyangwa 10 habits ukwiye kwirinda kugira ngo impyiko zawe zigire ubuzima bwiza. Ariko hari ibintu ushobora no kurya bigafasha impyiko zawe noneho gukora neza. Kimwe muri ibyo ni poivre z'umutuku. Poivre z'umutuku ni ikintu gishobora kugufasha rwose, zifite vitamine C nyinshi, zifite potassium nkeya. Ibi rero bifasha mu buzima bwiza bw'impyiko. Ikindi ushobora kurya ni choufflere n'amashu. Amashu na choufflere ni imboga nziza, ni inshuti z'impyiko zawe, zizakurinda kubera ko zifite fibre nyinshi, zifite phytochemical ziza kurwanya ama inflammation n'ama ni antioxidant nziza, zifite vitamine C. Ibi byose bifasha mu mikorere myiza y'impyiko. Ikindi cyiza cyane ni garlic and onion, ibitunguru na tungurusumu. Ibi ngibi ariko bikaba byiza cyane uramutse ubikoresheje ari bibisi, kuko nibwo biba bifite ya nature yabyo, bwa bwiza bwabyo n'ama antioxidant yabyo nibwo akora neza kurusha bitetse. Ibi birwanya inflammation, bigafasha impyiko zawe gukora neza. Ikindi gukoresha amavuta meza, cyane cyane amavuta ya olive. Aya ngaya arinda umubiri wawe kugira umuvuduko w'amaraso kuko warwanya amakolesterole. Ibi rero biraza gufasha impyiko zawe gukora neza. Ikindi ni ukurya proteine nziza. Proteine nziza kimwe mu bintu wirinda cyane umuntu ufite ikibazo cy'impyiko cyangwa se muri no muri rusange kwirinda kuzarwana impyiko, ni ukurya inyama nyinshi. Inyama nyinshi digestion yazitanga ama acide aza gushyira umugogoro cyangwa se aza gutuma impyiko zawe zikora cyane kugira ngo zisohore yamya. Ni byiza rero gukoresha ama proteine meza, cyane cyane amafi. Amafi agira omega 3 iza kurwanya inflammation ikarinda impyiko zawe kurwara. Ariko proteine z'amafi bavuga ko zifite karite nziza. Aha ni kimwe n'umweru w'igi. Umweru w'igi nawo ni high quality protein idafite phosphorus, iba mu muhondo w'igi. Ibi rero bifasha mu mikorere y'impyiko zawe. Urundi rubuto ushobora gukoresha ni watermelon. Watermelon ifite amazi menshi, ifite ama antioxidant afasha impyiko zawe gukora neza. Ngibyo ushobora gufasha rero kugira ngo impyiko zawe zikore neza. Ngibyo ibyo ukwiye kwirinda. Tubizirikane, tunywe amazi ahagije, dukore siporo, twirinde kunywa inzoga nyinshi, kunywa itabi, kunywa ikawa nyinshi. Ibi byose biza kwangiza impyiko zacu. Mukomeze kugira ubuzima bwiza. Naho ubutaha ntimwibagirwe please gusubscribinga, kulikinga no gusharinga ibiganiro byacu. Be blessed.